urushako rutameze neza dukore uko dushoboye kose niba ari amakimbirane cyangwa ibibazo mu rugo tubikemure naho tutabikora ku bwacu basi tubikore ku bw'abana bacu tubikore ku rubyaro rwacu muraho neza twongeye kubaha ikaze kuri Irere Family Network tubashimira nanone ukuntu mukomeza kubana natwe buri gihe muri gahunda zitandukanye zo tuba dufite inyigisho zitandukanye zireba umuryango turabashimira cyane ku bitekerezo byiza mukomeza kuduha turabashimira kuri comments nyinshi mukomeza kuduha arabandika public araba duha message mu gikari arabaduhamagara kuri telefone mwese imana ibahe umugisha abadusengera ndetse n'abatwunganira mu buryo butandukanye imana ibahe umugisha cyane twari twarabasezeranyije rero ubushize yuko tuzakomeza kuvuga ku bijyanye n'uburere bw'abana aho twari twifuje kuvuga ku bice bitandukanye ababyeyi duhohoteramo abana bacu tutabishaka atari ubushake bwacu ahubwo biba kuko biba gusa nyine umuntu akibaza uburyo biba bikamuyobera rero twari twatangiranye igice cy'umubiri turimo kureba ngo mbese iki gice cy'umubiri ababyeyi tugikomeretsa dute cyangwa duhohotera dute abana turabasezeranya ko tuzakomeza n'ibindi bice uyu munsi rero turavuga uburyo duhohotera abana bacu mu bijyanye n'amarangamutima tutabizi tutazi ingaruka zabyo twavuze ubushize ko biterwa n'ukuntu natwe tuba twarabayeho tugafata umwanzuro cyangwa se ubuzima bukadufatiraho umwanzuro tukisanga ariko tumeze tukisanga duhohotera abana bacu nyamara ibivamo mu byo dukoreye abana ugasanga ntabwo bitunyuze niyo mpamvu rero uyu munsi turi bwifashishije ijambo ry'Imana Zaburi y'ijana na makumyabiri na karindwi dusome umurongo wa gatatu uwa kane n'uwa gatanu aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo dore abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka imbuto z'inda nizo ngororano atanga Murongo wa kane ati nkuko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri ni ko abana bo mu busore bamera Murongo wa gatanu ati hahirwa ufite ikirimba kibuzuye abameze batyo ntibazakorwa n'isoni uko bazavuga kuko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo urebye neza ibyi aya magambo Dawidi yavuze asobanura ku rubyaro rwacu n'uburyo twagombye kuba turutekereza umurongo wa gatatu aravuga ati abana ni umugisha abana ni ingororano abana ni umwandu abana ntabwo abantu bose bafite abana murabizi ariko Imana iguhaye umwana yaba ari ubyaye yaba ari uwurera yaba ari uwo wahisemo kwadapta gufata ukamugira uwawe ukimugira akiba umwana wawe byari byiza yuko umutekereza nk'umugisha ukamutekereza nk'ingororano ukamutekereza nk'inyungu z'iby'Imana iguhaye hanyuma ukongera kandi ukajya ku murongo wa kane aho nanone Dawidi yavuze ati umubyeyi yago nta nubwo avuga ngo yagombye aravuga ngo niko bimeze nk'umuntu ufashe umwambi umuheto agashyiramo umwambi agafora afite ahantu ashaka kurasa mu buzima ufite abana icyo umubyeyi abatekereza nyirango twese ni ukuvuga ngo ese uyu mwana azavamo iki ese azagera kuki ese niki azavamo ni ukuvuga ngo ubumeze nka wa murashi ufite umuheto n'umwambi agafora target ye ari ukurasa ikintu runaka ari ukukuraho ikintu runaka kimubangamiye n'imbaraga ndibaza na kera mu Rwanda ariko byari bimeze wabonaga ko abana ari imbaraga nibo batabaraga nibo bagiraga ibyo bakemura muri icyo gihe nabo babyumvaga nk'uko nguko Dawidi abyumva avuga ati rero niba uri umubyeyi fata neza uwo muheto
wowe umeze nko wowe umeze nk'umuheto fata neza uwo mwambi noneho ufore uwohereze neza aho ushaka kujya ushobora kurasa umwambi ukagira ibyago ugatana cyangwa ukarasa igiti cyangwa ugahusha ntugera aho washaka kugera ariko nibura gerageza wowe ufate target neza wumve ko hari aho ushaka gufora ibiri mu nzira ubirekera Imana ariko nibura ubufite icyerekezo cyaho wifuza kugeza uwo mwana twese tuba tumukeneye twarabivuze umwana so wacu gusa no w'Imana no wacu no ni inyungu za sosiyete tubamo ni inyungu z'itorero ni inyungu z'igihugu kubera ko ari uko bimeze rero akaba ari umusaruro Imana yiteze natwe twiteze ni byiza yuko tumugiraho iyerekwa tumugiraho icyerekezo twifuza ko hari ahantu twamuganisha ntabwo bihagije gusa ko umwana tumugaburira tukamwambika tukumva ko ibyo birabaye twakoze inshingano zacu ibisigaye nibitureba hanyuma rero ku murongo wa gatanu nanone Dawudi mu ijambo yanditse muri Zaburi aravuga ati kandi hahirwa ufite ikirimba cy'abo bana ati hahirwa ufite abo bana hahirwa uwana bagira ari benshi kuko ufite abana bameze baryo ufite abana b'umugisha ufite abana b'ingororano ufite abana wahawe n'Imana ufite abana wakoreye neza icyerekezo bafite target bafite aho bajya bafite aho ubayobora ati uyuwe arahirwa kuko aba bana bazasanganira abanzi be mu marembo bazimira hari ibintu bitazakugeraho aba bana bazahagarika aba bana bazaba igisubizo cya sosiyete aba bana bazaba igisubizo cy'umuryango wawe aba bana bazaba igisubizo cy'igihugu aba bana bazaba icyubahiro cy'Imana mu gihe cyabo nicyo cyifuzo ndibaza cy'umubyeyi hanyuma rero tumaze kumenya ko aba bana ari cy'Imana ibatekerezaho hari uko yabashimye nk'umugisha mu buzima bwacu nk'ababyeyi aha niho tugaruka tukavatse noneho ni gute tubahohotera kandi tubahohotera dute mu marangamutima tubarera dute nabi ku buryo bishobora kubahungabanya ndetse natwe bikatugiraho ingaruka ndetse nabo bikabagiraho ingaruka umusaruro twari twiteze ntabe ariwo tubona nibyo rero tugiye kwinjiramo uyu munsi tubikora duti dore bimwe mu byo dukunda gukora na kenshi wenda tutanabyitayeho ni igihe dufata abana bacu twabyaye tukabarobanura tukagaragariza abana bacu yuko hari abeza hari ababi hari abashoboye hari abadashoboye ibyo ngibyo ababyeyi murabizi ko dukunda kubikora mu buryo tutazi aho ubwira umwana wawe umwe ngo wowe urakagabo wowe urashoboye wowe mbona rata uzagera kuri ariko woweho mbona rwose uri igicucu nta nubwo urimo uwumva uratsindwa mu ishuri amagambo menshi dukoresha turimo kubwira abana batuba tumeze nk'abarimo kubavuma ariko tutabigendereye ndetse bamwe tujya tubikora no mu rwenya ukabikora useka wumva nyine ari ibintu bisanzwe ariko abana bo bibagiraho ingaruka hari n'abarenga indi ntera noneho bakarobanura abana babitewe n'impamvu zitandukanye tuvuge yuko wenda uri umubyeyi mukuru ufite abana bafite nabo abana bakaza ukarobanura abana ukurikije ibyo ababyeyi imiterere y'ababyeyi bawe ese uyu mubyeyi arakize uyu nguyu nta kintu afite ufite icyo afite akaba ariwe wakira cyane udafite icyo afite wagateshwa agaciro ugasanga abana b'ubwabo batangiye kubona uburyo ubarobanura ubi utabizi rwose hari ibintu byinshi bituma ababyeyi barobanura abana bakabahohotera mu buryo batazi hari ababivuga hari ababikora hari n'abarenga bakabanga bumva ko ari uburenganzira bwabo ntabwo ari byiza ni byiza ko abana bawe bose bamera kimwe umwana watsinzwe n'uwatsinze batandukanira mu mihanirwe ariko ntibatandukanira mu urukundo rwawe rurabakunda bose mu buryo butandukanye ukagira kuhana ukagira uwe ushimira ukagira utesha ariko bose hamwe bakaza kubona umwanya wo kubabwira ngo uri umuntu w'ingenzi uzabishobora niba atabishoboye wabishoboye ukomerezeho mwese mbakunda kimwe hari amabanga umubyeyi yagombye kwisigariza naho waba wumva hari urukundo rwawe rugukurira ku mwana kanaka amakosa y'umwana
hari abana bavukana ariko ugasanga umwe afite ubwitonzi undi afite gukubagana bikabije noneho ugasanga wa undi ukubagana cyane umuhozaho itoto cyangwa se urutoto ni ibintu ukore ukumva ko ahubwo uri muragerageza kumushepinga ariko kuko aba ari kumwe n'abagenzi be akumva ubusumbane bw'imivugire yawe igihe cyose uvuga izina rye igihe cyose uvuga izina rye ibyo bintu biragenda bigakura mu bwonko bwe ku buryo udashobora gusobanukirwa ntiyumve ko ari ikosa rye ntiyumve ko ari wowe urimo kumurengera ngo umushyire ku murongo ahubwo akumva aranzwe ntakunzwe ibyo bisaba rero yuko wowe wigira inama yuko ni ryari ngomba guhana uyu mwana nzamuhanira hehe nzajya mwihererana se nibura wenda tuganire nzabikora kangahe ugatangira kwikoramo umurimo kuruta uko ukora mu mwana wawe ibindi tujye dukora habamo no kubahamagara mu mazina tubakanika tubatuka igihe wakabaye uhamagara uti Jesse cyangwa se Liam ugakora izinu karikanika cyane ku buryo yumva uburibwe n'ubusharire ufite akumva ni byinshi cyane authority yabaye too much yabaye nyinshi cyane aho ngaho biba byiza yuko utamutera ubwoba mbere yuko umubwira icyo ushaka kumubwira ni byiza yuko umubwira mu buzima busanzwe hanyuma igihe wabaye cyangwa se urakaye bikaba ngombwa ko wenda uza gukoresha iryo jwi riri hejuru akikanga akaza akanakwitaba nyuma umusobanurire umubwira uti impamvu navuze gutya impamvu nagukanitse impamvu ijwi ryanjye riri hejuru nuko utanyumvise mu gihe nari nkeneye kunyumva ariko mbabarire ntabwo cyari icyifuzo cyanjye kukugira gutya ibyo ni ibintu bikorerwa mu marangamutima tutajya twitaho ariko bitugiraho ingaruka kutegerana abana bacu kudakina nabo kudafata akanya nibura ngo murebane filimi niba ubona babishaka ibi ngibi ababyeyi baravuga ngo nta mwanya mfite ntago nabona umwanya wo gukina sinabona umwanya wo kwegerana n'umwana mbwira akazi kenshi ariko ugasanga mu buzima busanzwe dufite umwanya w'umupira dufite umwanya wa salo dufite umwanya wa bridal showers dufite umwanya w'inshuti zacu dufite umwanya mwinshi cyane wo kujya guhaha dufite umwanya ako kanya wagashaka nubwo ibyo byose ari ngombwa ariko nako kanya ko kurebana n'umwana wawe mu maso mukaganira ababyeyi bajya bakunda kumbwira bati biragoye kubona uyu mwanya kuko bisaba nibura igihe kirekire ndagira ngo mbabwire ko kureba umwana mu maso ukamubwira kumukunda ugakina nawe akantu gatoya ntibisaba umwanya munini bisaba kubyumva no kumva agaciro kabyo mu buzima bw'umwana wawe ni byiza rero ko tubishyiramo imbaraga kudasabana n'abana kudasengana nabo no kutagira igihe cyo kuvugana n'umwana umwe kuri umwe igihe cyawe cyose kikaba ari icyo kubabwirira muri rusange ntugira umwanya n'umwe ngo uvuge uti fura yanjye uyu munsi turaganira uyu munsi ndaganira n'ubuheta uyu munsi ndaganira n'ubuheture uyu munsi ndaganira na mukaganira ukabumva ukamenya ibyo bakeneye kugeraho ukamenya ibyo ukosora mu buzima bwabo ukamenya inshuti icyo bavuganye ukamenya icyo mwarimu yababwiye ukagira ibyo ukosora niturangare mu gihe nk'iki kuko umwanzi we mu gihe turangaye arazana izindi mbuto akazitera mu bana bacu hanyuma twazibona tugashyira tukamera nk'abantu barimo kwitana ba mwana tukavuga ko abana bafite ibibazo abana nabo bafite ibyo baturega batatubwiye ariko iyo bamaze gukura batangira kuvuga batari kwa hari ibyo bavuga cyangwa birengagiza ariko bazi neza yuko umubyeyi atakoze inshingano ze igihe musabanye n'umwana ni byiza yuko udasa n'uprofise kumuhahamura kumubwira abanzi banyu abanzi bacu wowe ugize amahirwe uraprofise umwana ubonye umwanya wo kumuganiriza n'utangiye kumubwira uti hariya hepfo muri ruriya rugo buriya ntitwumvikana babandi bajya baza abanye gusenge buriya ntitwumvikana na bariya nabo buriya ntitwumvikana noneho ku myaka ye mitoya ugatangira kumuhohotera umushyiramo inzangano zitari ngombwa birashoboka kuba ari kesi yawe birashoboka no kuba yamugeraho ariko buhoro buhoro wirinda guhita umurundaho urwango atazi imva n'imvano atazi n'icyo yabikoraho mwihorere umwana wawe akure wiga uburyo umurinda wiga uburyo umufasha ariko we kumwigisha urwango akiri mutoya
tubahohotera no mu bundi mu buryo bwinshi cyane kubaka ibikoresho byabo nka telefone ku ngufu no kuvuga ngo wowe urabizi ko telefone wayiguza amafaranga yawe urabizi yuko ari wowe wayimuguriye bibaye ngombwa ko atayikoresheje uko abitekerezaga ukazwa tuyimushikuza by force ukamwereka ko telefone ngiye kugura n'ubu nayishwanyaguza n'ubu nayikanagira kameneka nayijugunya kubera ko bitagenze neza mu muri mu mutwe w'umwana ugashyiramo ubutumwa buvuga ngo ne ngiye ukugize nibufite nibyanjye wowe nta n'icyo uri cyo afite uburyo yisobanurira ibyo utamubwiye mu buryo utashobora gusobanukirwa rero wowe inshingano zawe ni ukumenya ko umwana wawe niba yakoresheje telefone nabi kontrola uburakari bwawe noneho utuze ubwo uti ngiye kubikora ku iki ubishakire umwanya ufate telefone muganire mubwire ko niyongera kuyikoresha gutyo uzabigenza utya mubyige ukurikije imiterere y'umwana wawe ikindi no gutanga ibikoresho bye nk'imyenda inkweto utigeze ubisaba kubera ko hari abaturanyi wagiriye imbabazi kubera ko hari abo musengana wagiriye imbabazi kubera yuko ubona ari byinshi nyine hanyuma abantu bakaza kugusaba imyenda cyangwa inkweto cyangwa iki ugaterura byose ukajya kugira neza ariko ukagira neza utabajije ugasanga utwaye akenda watekereza aho gashaje nyamara nyirako yagakundaga cyane tanabimubwiye agaceceka agashiriramo rimwe wenda akabimenya byarangiye cyangwa ubundi akabimona bigenda yanakubwira ukambwira uti ufite imyenda myinshi cyane nakugura imyenda myinshi cyane ntukagigire imitima mubi ndayitanze kandi uceceke ko ntagare wayiguze ibyo ngibyo ukumva birarangiye ariko amarangamutima ye uwa yamaze kuyica gutesha agaciro ibyo yahawe niba hari ikintu icyo cyo cyose hari umuntu wamuhaye ikintu ukabona arakikuzaniye ugahita ugipfusha ubusa kandi wowe wabonaga yagihaye agaciro si byiza kimwe nuko hari ibyo waba wamuhaye wowe tuvuge wamuguriye ibikinisho cyangwa ibindi ukaza guhita ubifata wowe ubijugunya uko wiboneye ukabipfusha ubusa uko wiboneye usanga rimwe na rimwe bitugiraho ingaruka ko natwe hari ibyacu bafata bagapfusha ubusa bakajugunya ngo twajugunye ibyabo niba afite igikoresho yita umwana wowe ugafata icyo gikinisho cye cyo yita umwana ukakijugunya uko yiboneye ntago bimworohera nawe guha agaciro uwo wita umwana wawe ni byiza kumuha agaciro ndetse n'utuntu twe twose tugahabwa agaciro kumusubira mu kanwa igihe hari ibintu arimo kuvuga hari amagambo arimo kuvuga ukumva ntabwo ari kuyavuga neza ukajya umusubira mu kanwa umugaragariza yuko atavuga neza kandi wenda hari n'abantu ibintu bishobora kumutera n'isoni ni byiza ko twaha agaciro abana bacu kubabwira ko ari babi cyangwa birya ibi ni ibintu abantu benshi bakunda kubwira abana ngo kugira ngo batazavamo indaya cyane cyane abakobwa ariko ndibaza wenda n'abahungu ko bibabaho aho umukobwa wambwira bati ntabwo uri mwiza yaseka ati ntabwo useka neza yagira amaso ati kandi wenda barabibona ko amaso yari marini bakambwira ko ari bitumburutse bivuyeyo cyane ngo kugira ngo atazirya akishwanyaguza akavamo ikintu kibi ni byiza ko umwana wawe aba ari wowe wa mbere umubwira ubwiza bwe umubwire ko ari mwiza mbere ko bari abantu bo hanze bazabimubwira akaba surprised akavuga ati koko se buriya se koko ndi mwiza agatangira kwibaza ku bibazo byo bamubwira kuko utigeze ubimubwira kumubuza kugaragaza amarangamutima nko kurira kuko umubwira ko kurira atari ubutwari cyangwa atari ubugabo umbwira ati nta mugabo urira uri akagabo reka wirira yari afite impamvu zimubabaje mu by'ukuri yagombaga kurira kandi nawe ubizi neza yuko amarira ye ntacyo atwaye ararira bishire ariko igihe cyose ugasa n'umumirisha ushobora no kubwira umwana uti ntukarizwe n'ubusa si byiza yuko uzajya urira mu bintu biri simba gutya ukamusobanurira uburyo ibiriza biriza bite biba bimeze bite ariko nawe urabizi yuko ibiriza abantu biratandukanye uko umuntu arira ari uruhinja siko arira agenda akura agenda afite ibimuriza bitandukanye kugeza ubwo azabarizwa n'ibikomeye nk'uko nawe ubitekereza bikuriza kuko bikomeye ariko ku rwego rwe bishobora kuba bikomeye byaba byiza rero kumureka igihe bibaye ngombwa ukamenya uburyo umugaruzi neza ariko ntuwihutire kumubwira ngo wowe ntabwo ari ngombwa kurira ninongera kuko
kubona amarira mu maso yawe uzambona noneho no akagenda karwana n'uburyo yamira ariko bivuze ko atarira ahubwo aririra imbere ugasanga byabaye nkaho ari umuco mwiza wo kuririra imbere ntabwo ari byo no muco mubi no muco wo gukomeza abantu mu mutima mu buryo bwo kubica ntabwo kwica amarangamutima y'umuntu hari n'igihe tubasaba guceceka noneho aho washaka kubacecekesha ukabazibisha ukagazimuzibe ukabazibisha mu buryo bwihuse ariko mu byukuri ikigaragara ntabwo ari uko baba bakubangamiye cyane ahubwo usaku rwabo ruhura n'urusaku ruri muri wowe rukabusaku rwinshi cyane rukaba rwinshi cyane ukumva koko ugiye gusara nawe ugahita uzibisha abo bana ariko mu byukuri wakabacecekesheje wakabacecekesheje bagaceceka ariko bigusaba urugamba urugamba rwo gucecekesha abana bagusakuriza mu buryo bwiza rukora neza igihe wacecekesheje urugamba ruri muri wowe vuga ngo rwarusaku wumva muri wowe rwakugoye byakuvunnye ukabicecekesha ukavuga uti ukaruhuka ukumva urwanye nabyo hanyuma ukabona kuvugana n'umwana kwa gato murimo murasakuza mugerageze mucishi amajwi bugufi cyangwa se mujya hanaha cyangwa ukabashakira n'igisubizo kugira ngo bagire umudendezo wabo na ugire umutekano wawe ariko kuko udafite umwanya wo kuhabashakira ukaba udafite umwanya wo kubataho kandi ukaba ufite ibyo uri gutaho umwanya nawe byakuruje amahoro rusaku rwabyo n'urw'abana bikaba byinshi nicyo gituma utungurwa no kubazibisha mu byukuri ukabahohotera utabipanze kuvuga nabi inshuti ze cyangwa ukazirukana mu gihe usanze abana mu rugo wenda bafite imyitwarire itameze nk'abawe wenda bava mu rugo bitakunejeje cyangwa se bambaye amaherena hari impamvu ibintu byinshi bijya biba ukibaza ukumva abo bana ntabwo bakeneye ugatungute yawe inshuti zanyu sinzishaka ntabwo mwite mu masohora uko kuntu bikoze baba ari inshuti zo ku ishuri baba ari inshuti z'ahantu mu baturanye bigira icyo byangiza ku mwana umwana ahita kurakarira akababara wowe inshuti zawe ziraza izo ashaka n'izo adashaka izo akunda n'izo adakunda akaceceka hanyuma wowe ize zaza ukagira ibyo umubwira kandi ukabimubwira nabi ni byiza yuko uha umwana agaciro kandi n'inshuti ze ukazubaha kumwimura ku buriri kenshi no ku buriri bwe mu bintu bye bitandukanye akarisha intoki kubera ko wenda wazanye abashyitsi babaye ngombwa ko aribo barisha ifurusheti ukamwimura ku buriri kubera ko abashyitsi babaye benshi bibaye ngombwa ko icyumba cye ugitanga nta kubimusaba nta kumuganiriza nta kintu icyo cyose wakuraho nk'ukuraho ikindi kintu kitari umuntu kandi ntibibe rimwe ntibibe kabiri bikaba kenshi niyo byaba kandi igihe gito ni byiza gusobanurira umwana ikibaye impamvu bibaye ukanabimusaba ahangaha rero tuvuga ngo ngiye sinasaba umwana ubwo se aramutse ampakane ntabwo umwana washobora kumuguhakanira ko aragukunda yifuza icyaba icyatuma mumera neza ariko igituma umwima ku gaciro igituma umutesha agaciro kizatuma ibyo wifuza ko ageraho atabigeraho mwibuke ko byose tubivuga tuvuga ngo turimo turafora umuheto turifuza yuko aho umwambi wacu ugomba kurasa uharasa rero ntidushaka ko bisigara mu nzira niyo mpamvu tugomba kureka kubatuka ibitutsi bijyanye n'imiterere yabo uko bameze niba koko hari ibyo ubona ko atarimo gufata mu ishuri hari ibintu runaka utishimira ubona gerageza kumufasha ndakubwiza ukuri umwana wawe yahinduka abonye umuba hafi umubwira ko ashoboye ibyo ubona adashoboretse n'umwana nawe urabizi nawe hari ibyo biba bikubangamiye bikakunanira kubera nawe nyuma hawe cyangwa ibitarakunze nawe ibyo utabwiwe hanyuma ukazagira amahirwe ukabona umuntu akakubwira ati wabishobora wabivamo ntiwananirwa watega amatwi wakumva wahaguruka wagerageza ukabona birakunze niba bikunda ungana utyo byakunda cyane guhera umwana hasi kudasobanukirwa ikirere umwana wawe arimo ahangaha ababyeyi dukunda kuhakora amakosa cyane umwana ntuzi gutandukanya umwana umuto umwana wabaye umutineja cyangwa se wakuze ntuzi gutandukanya umwana washatse ntuzi gutandukanya umwana wuzukuruje wowe kuri wowe umwana ni umwana ntabwo ari byo ni byiza kumenya ngo ese
ikirere umwana wanjye arimo niki ni gihe cy'ubwana ni gihe cy'ubutineja ni gihe cyo yabaye umusore uhamiye agiye gutangira gutekereza ibyo gushaka ni gihe cyo yagize umugore bitandukanye ni gihe twari turi kumwe gusa aho nawe ukagenda ushyira mitandukaniro rimuhesha agaciro rimwubahisha rimuherekeza nk'umwana ariko usobanukiwe neza ikirere ahereyemo ntabwo ari byiza yuko abantu bakubwira ngo umwana wawe ariba ngo uhangane nabo bantu mwangane kubera ko bakubwiye ku mwana wawe yiba birashoboka ko byaba ari ukuri wowe si byiza yuko wemera buri kintu cyose bavuze ku mwana wawe ariko nanone kora ubushakashatsi bwawe bikuvune uvuga ariko ibi bintu bivuye hehe ese none umwana wanjye koko yabimeze bityo hamwe no kumusengera hamwe no kumukunda hamwe no kumuha agaciro ushake n'uburyo wamubungabunga ukamurinda icyo ari cyo cyose cyakwifuza kumukuvutsa cyangwa se kutuma atagera ku ntego ese kuki tuzi ko ibi bintu byose twumvise ari bibi hari abantu benshi tuzi ko ari bibi ko byatugezeho ingaruka turabimenya turavuga ati ah iyo papa ambwira atya iyo mama ambwira atya iyo bandera barya wenda iyo you know turabashimira ibyo bakoze n'ukuri baratugaburiye batwiteho baratwigishije hari indangagaciro nyinshi twabakuyeho ariko niba hari utuntu urimo kugenda ubona ukavuga uti utungutu two iyo tuza kuba nko mu gihe cyacu hari ibintu tujya tuganira bavuga ati ariko abana bo bafite umudendezo disi ariko iyo nza kubaho mu gihe nk'iki nge nakabaye nkora ibirenze so ibyo bintu urimo kubona ukabona wakora ibirenze niki gituma tutabikora kandi tubyifuza cyangwa tubishima ikibitera cyambere ku babyeyi niki ni ukutitaho kumva tutabyitayeho icya kabiri kuvuga ngo ntabwo nabivamo cyangwa se sije kamara ntacyo bintwaye natwe twarakuze iyo ayo magambo agenda agaruka cyane ku babyeyi bitana ba mwana nawe bikore wowe se kutabikora ibyo bintu ntibishobora gutuma utunganya umwana wawe twite ku bana bacu twabivamo rwose twagerageza ibi bintu nawe babwiye ubushize si iby'abazungu nabo ntabyo bagira ni umuco duhabwa n'Imana kwemererwa mu muco wacu bwite kandi wadusigira umurage muzima ntabwo rero wivuga ngo sije kamara uri kamara ku mwana wawe ni umugisha umusaruro umutezeho muri iki gihe iki ni igihe cyawe cyo kugira icyo umara ku buzima bw'umwana wawe ntacyo bitwaye biragitwaye ibyo udakora biragitwaye iyo umubwira ko ari igicucu ari umuvuna muheto ari ntacyo azigezaho ari cyana na utazi uko byagenze rwose bizagira icyo bimutwara natwe twarakuze yego nibyo twarakuze ariko twakuranye ibikomere twakuranye icyo cyuho twakuze hari ibyo tudafite nubwo twabayeho ufite amahirwe rero wowe wabiha umwana wawe hari ibindi bijya bituma tutabasha kwirerera abana neza kandi tubishaka urushako rutameze neza dukore uko dushoboye kose niba hari amakimbirane cyangwa ibibazo mu rugo tubikemure naho tutabikora ku bwacu basi tubikore ku bw'abana bacu tubikore ku rubyaro rwacu uburakari bwatwikiriwe cyangwa se ubusharire buri aho ngaho imbere utigeze ukemura muri wowe ugakomeza ubishye byanze bikunze umutima ukomeretse nta kindi ukora ukomeretsa nabandi rero byaba byiza komorwa niba ubona utakwiyomora wenyine washaka abakomora rwose abantu barahari mwaganira kubaza niki gituma nikubitira umwana naho numva ntabishaka niki gituma nitwikira umwana niki gituma nkubita umwana kugeza ubwo numva nduhutse niki gikimfata ibyo bintu wagombye kubimenya ubwibone kwanga guhinduka ukavanga ngewe ndamaze abana nabanje nge nuko uzabikora ukabaho mu buzima bw'ubwibone ni byiza ko ababyeyi turika kumva ko abana bacu ari imari yacu ari ikintu dufite mu ntoki twageze uko dushaka tukareka ubwibone tukemera guca bugufi tugasanga abana bacu ku rwego bariho tukababera umugisha mu gihe tuzabakenera umugisha nabo bazatubera umugisha nubwo utabikora nk'igishoro ntabwo ushora kugira ngo ubone inyungu mu bana ariko nibura icyo ubibye urishua ko uragisarura iyo umubyeyi adatekanye kubera impamvu zitandukanye ibingibi bishobora kumunanira
ubukene ibintu byabaye mu muryango gupfusha haba ibintu byinshi bitandukanye ariko ahangaha twaraganira ubushize ndababwira ngo iyo mwakennye burya na warababara iyo mwapfushije burya na waba yababaye ntabwo rero ari byiza yuko wumva kubwo wapfushije umugabo we bitamureba nawe burya ni impfubyi yapfushije se niba wapfushije umwana wawe nawe yapfushije murumuna we yapfushije mukuru we ntabwo ukwiye kumuga ngo nimuceceke nifite umubabaro wanjye mugende nifite agahinda kanjye agahinda ufite muragafatanyije muragasangiye twabikemura dute rero ni byiza ko umubyeyi yemera kuba igitambo agafasha umwana uko ashoboye ukagerageza kumva abana bawe gerageza uko ushoboye wemere kuba igitambo wemere kwemera gutanga ikiguzi cyaricyo cyose kugira ngo umwana wawe agire ku ntego runaka niba koko wamaze kumva neza akamaro k'umwana ku buzima bwawe ukamusobanuza igihe utasobanukiwe ukamuhana igihe biri ngombwa igihe cyo kumuhana ntubikore nkaho urimo kwihimura oya ntubikore mu ruhame oya umwana agire ibanga rye agire ubusabane bwawe nawe azi ni mu gihe kimihanire ni byiza ko mu gihe cy'amakosa wirengagiza niba bamenye igikombe cy'ikirahure bikakubabaza bigiye no kukurushya kubitoragura ariko niba bataye urupapuro hasi bitandukanye vuga uti urupapuro rwo ntacyo rutwaye reka kako nkirengagize gira ibyo wirengagiza mu makosa nkuko nawe Imana yirengagiza amakosa yawe ndetse n'uwo mwashakanye uzi ko mujya mugira ibyo murenzaho mwirengagiza n'abana nabo nuko tubabikiri banga tubashime igihe bagize neza kandi tubashimire tugire icyo tubaha mu gihe hari icyo bakoze neza tugerageze uko dushoboye kose gusohoza ibyo twabasezeranyije tugerageze uko dushoboye kose kubasaba imbabazi igihe twabahemukiye kandi igihe tubasabye imbabazi z'ibyo twabahemukiye twe kubigira ingeso ngo nzajya mbyibagirwa ibyo nabasezeranyije nzajya mbaterera ibiterereyo hanyuma nge nzajya mbasaba imbabazi wumve ko birangiye abana baradukunda cyane yari bato bahita batubabarira tukumva ko birangiye ariko gasigarayo ntibizagutangaza atanze speech akavuga ati papa cyangwa mama ntibajye basohoza amasezerano Imana dufashe kugira ngo tube ingero nziza ku bana bacu tube imiheto myiza yiteguye kurekura imyambi ifite icyerekezo tube abantu bagiye kuba koko icyatumye Imana iduha aba bana b'umugisha aba bana b'ingororano aba bana duteganyamo ejo hazaza tubahimizi ihamye rwose imizi ihamye uburere buhamye urukundo ruhamye amashuri tubaha amashuri tubaye kwiga tubaye gusobanukirwa turi tubeshuwa ngo nibajya muri Amerika bakajya muri Canada bakajya muri Australia bakajya hirya no hino ku isi aho tuzi ko bashobora guhura n'ibindi byinshi twese tubazaba babonye amababa yabo bagurutse ariko turi shuwa yuko imizi twabahaye izabagarura izabakurura aba bana bacu bafite uburere aba bana bacu twarabiyegereje aba bana bacu baratwonse twagiranye nabo bonde turi shuwa yuko kizahurira nabo hariya ntabwo kizabica bafite imizi iri strong bafite imizi ikomeye cyane tugirire icyizere twumve ko hari akamaro dufite twe kuvuga ko Imana irerera mu ivu cyangwa se ari izarera kuko nayo yaratwizeye iratureresha kandi mu byiza tubaza n'urubyaro rwacu rurimo twirinde kubahohotera